Okay, mbanje kubasuhuza abantu mukurikiye channel yacu. Okay, muri abantu b'ingirakamaro. Hano twakiriye abasitari batatu, ni abana bakiri bato cyane, bose biga muri, tugiye guhera ku murongo, duhereye kuri uyu nguyu wambaye ingofero, abanze abibwira amazina ye. Yeah man, mbanje kubasuhuza nanjye rwose. Nk'uko mubibona hano banyita Fiston nyine, ako nyine ubusanzwe aba nyine abaja mubona turakorana biri aho ngaho, ariko nyine natwe twifuza gutera imbere. Ubundi amazina yanjye bwite wanyita Manishimwe bavuge Fiston, uyu ni brother wanjye uri aha hirya, ko nyine mu y'ubuhanzi ni fit. Icyo mbafasha nyine muri team yacu, ndakamera cyangwa se nka Yeah man, bimeze gute? Amazina yanjye ni Ninzwe n'Imana Felix, amazina y'akazi ni Pro Kick mu kurikodinga, mu gukora amavideo ni Pro Editor, yes. What's up, what's up, bro? Call me Cedric Kere. Yeah, amazina y'akazi nkora ni Cedric Kere, gusa mu mazina asanzwe ni Cyubahiro avuga Cedric. Yo. Ubundi urabona kuko nyine muri aba bajama dukorana gutyo nyine ubibona aka kazi nyine tuba turimo nyine shani haso za danger, ariko hano njye ubundi niho njye biba byesitayeho kuri kamera fresh, kubakubita umuzigo kaza umeze fresh, cyangwa se mu gushyiramo imirongo mbifashijemo n'uyu muvandimwe wanjye, ari ishusho rya video iyo ari yo yose. Cya mbere ni gutya bro, twe turagukomera bya danger. Ubundi ewana video ushaka, cya mbere ni uko nyine yitwa video. Ushaka video y'indirimbo, filime, byose rwose turabigukorera neza tukabinoza. Icyo kibazo ariko umuvandimwe wanjye kibasubize kabisa. Iki ngiki tubajije ku bikoresho, dufite ibikoresho dufite sha, ntabyo kabisa, kuko iyo turi gukora audio nyine dufite ama headphone, dufite n'akamashini nyine dukoresha tu. Muri video ho turakomaza nyine ku buceri, turakomaza tugakodesha nyine kamutu, niko biba bimeze nyine. Hasa tukaza tukagukorera nyine tukavugana. Na filimi nabwo ni uko kwa dukina n'amafilimi, dukina filimi n'indirimbo hose tugakoramo buri kimwe nyine hose. Umuntu aba ari kureba ko ahantu yes aba DJ bose bo mu Rwanda bakora na Perfect, kuko Perfect muri filimi dukora niwe nabo udufashamo nyine mu gusobanura tu kuziba dusobanuye nyine ko twabanje gukora na comedy. Twabanje gukora comedy, noneho tukazajya dukora comedy zimeze nka filime, utavuga ati teka twikorere filime tu, tugakora filime wana nyine tukazajya dushyiramo indege, tugakina filime nyine zirasana, tujya kubohoza nyine wana tubona ibintu byabaye neza tu. Noneho turavuga ati ko filimi zacu abantu bari kuzikunda nyine ari benshi, teka tuzisobanuze. Hariho twakina yitwa God of Nyungwe, abarinzi ba Nyungwe, twarayisohoye muri 2020 nibwo twayisohoye. Twebwe nyine ikibazo dufite, ikibazo cya YouTube nyine, ikibazo aho nyine turayifite YouTube, tuyifunguza ejo bundi, ubushobozi bukeya tu, tubonye nyine nk'umuntu ushobora ewana kugira ntari bito. Ibikorwa si ukuvuga ko tudakora ibikorwa, turabifite, ahubwo ikibazo ibyo bikorwa ntabwo twe biri kutwinjiriza, nicyo kibazo, kuko ibikorwa turabikora pe, ariko nta ewana natwe aho niho turi gushyiramo imbaraga ngo turebe ko byava hasi. Ikibazo nyine, ikintu twakifuza, tugiye gufunguza channel, iyo channel nayo dushobora kuzayibabwira, tugakora interview nk'iyi nyine tukayibabwira. Ntabwo birarenga kino cyumweru, mbega kino tugiye kwinjiramo tutayifunguje, tugakomeza tugakora n'amaprojet menshi nyine tu. Ariko nyine turi kujya tubona support, hari abantu basigaye nyine bazaga gahoro gahoro nyine tuba dukurikirana, ariko nyine tugiye kubikurikirana. Jaba ari hataye kanze nk'umutipe nyine abivuge tu. Nyine ubwo iyo twagiye mu nduhuko nibwo umuntu agenda agashootingamo. Yego, iyo turi no kwiga weekend turakora, mu gihe imwe twaba turi kurikodinga nyine ama audio, ikindi tukaba turi gushootinga nyine izo filimi ewana, nyine ni uko tu. Ni indirimbo dukora tu. Kodi ihenda cyane, muyikora gute? Mufite Abantu b'abanyeshuri mubona amafaranga yo kujya muri studio mukabasha gukora audio? Oya, turabyikorera. Murabyikora. Audio ko isaba ibikoresho byinshi bikaze. Hari indirimbo ya audio mwaba mufite mwasohoye ku buryo umuntu ashobora kuyumva? Ubundi urumva, ubundi ukuntu ibintu biba bimeze, ibintu buriya iyo ubifitemo impano, ikintu uragikora pana bati igikoresho icyo ari cyo cyose ufite, ewana ugomba kuvuna umuntu ukamwereka ko ibintu byose byashoboka. Igikoresho audio rwose, nubwo tuba dufite udukoresho turi simple, dukora audio rwose ukumva, nubwo wenda tavuga ngo irarenze, ariko nyine uba wumva ko ari audio. Rero dukeneye kumva ibikorwa byanyu kugira ngo abantu babakurikiye babashe kumva nimba ari audio mwakoze koko, bavuge ati bano bantu barashoboye. Nimba ari filimi mwakoze, muzivane ku ba DJ, muzishyire ahantu tuzibone, tubashe kuzireba, tuvuge ati koko bano bana barashoboye. Tube twababwira channels cyangwa tubumvishe iyo ndirimbo. Mwayiririmba se? Buriya nimba muri n'abahanzi, mushobora kuba muzi kuririmba, mwashyiraho na kapira, abantu bakumva, ewana bakaba bati bano bana barashoboye. Kandi tukubite se ya niba udashaka upfa mu bukene, broski ikaba gukwene ubucucu, ubugoryi ubireke, ko niwapfa ukatira utudege. Ibyo ukora ndabona, ndashobora gushaka umukobwa ufite amagwede usumba Shakira, akaruta abandi bakobwa bafite imikwege. Kwede. Urakora bivuga ko ushaka kuva mu bukene, ukareka ubufere. Fere. You need the want you share kill for, ukareka ubwihebe. He. Sinshoboye kubona ibyo ukora nk'umusano utabona ibyo ushobora, nkuko ndakora, nkakora, nkakora sha, nkagumya nawe koma e pusi nk'izi ndakubita njidura nta mikino gri gri ko bya bintu dukora natwe biturimo tu. Ya, courage, courage, courage kabisa, courage. Thank you, thank you. Twizere ko mu gihe kizaza tuzaba tubona ahantu dusanga ibihangano byanyu, impano yanyu numva mufite, gukora videwo, gukora audio mudakeneye bya bikoresho birenze kandi mukayikora, tuzazumve, twumve uko zimeze, natwe tubashe kwishima. Oya, ikintu kimwe nta kirarangira, nta kirarangira. Mate mubona nyinshi muzamubisangaho, kandi mva twizeye ko tuzaba tubakora ibintu bizima tu. Ubundi twebwe nyine dushaka guhindura ibintu tu. Yo, abantu mukurikiye channel yacu, nizere yuko bano basitari turi kumwe mwababonye. Manager Ubutaha wacu. tuzabereka channel yabo, aho bacisha video, aho bacisha ibintu bitandukanye. Muzabakurikire, mukore subscribe, mujye mureba video. Bakina video zimwe zibera mu ishyamba muri Nyungwe, ewana filimi zabo ziba zirenze. Nizere ko muzabakorera subscribe kandi mukabakurikira cyane. N'uwifuza kubakinisha muri filimi, bari tayari kuza bagakina, bakagaragaza impano bimwe birenze, si byo se? Ewan, ewan, umuntu wese No warebye kubakorera, kino bazabakorera kiganiro za audio, bazabakorera za video ziba zimeze neza kandi ntabwo bahenda. Ewan, umuntu warebye ino video wese ndamushishikariza Akore iki? Subscribe. Heza, buri muntu wese ajya avuga. Shani subscribe kabisa. Umva na comment aho hafi nyine tu, kandi nimba ushaka Ashyireho na kashe ya Na byose kashe. byose. Mwibage kashe ewana, kandi niba wakunze ino video, kora ibishoboka byose igere ahantu kure, kuko mu minsi mike muba muri kubona impinduka tu. Ya, reka tubasezere rero, ubwo dutegereje ibihangano byanyu. Nari bro.